niba mutekereza neza ko hari ubutabera mutanga mujye mutekereza neza ko namwe bwabageraho ubaka ikintu uzi neza yuko nawe jo ushobora kugikonsoma ubaka amashuri uzi neza yuko uri kuyubakira abana bawe ubaka amavuriro uzi kuzayivurizamo rwose turabibona erega nubwo tutaza hano kuri kamera ngo tuvuge ngo hanahara karengane ngo ibunaka ari akarengane ariko turakabona birahagije reka duhagurukiye mu ijwi rya Johnson Businge arimo kuvuga ati birahagije reka nibyongere kubaho nibyongere kuba rwose ahubwo twavuga erega tuba tubireba hariya mu mihanda turabireba ku binyamakuru turabireba ubu yarakati ameza ngahe meza atandatu warakoze urayangiza yego wabyumvishije ya ameza atandatu baramukatiye bari bagukati ubunda ngahe imbere yo kujurira Mundi bari bangati imyaka 5. Urumva kuntu abantu ari abagome? Baryemeza icyaha hanyuma. Barambwa ngo nemere icyaha ngo bankatire igihe gitoye. Ucyaha waracyemeye? Icyaha ndacyemeye. Wemeye ikihe cyaha? Ah ari mu gihe. Yaranamuvuye. Ni namanga ntandaro ibyo byose. Ni aha. Urumvishije? Donc icyo cyaha icyo cyaha viole. Tuzi itegeko ihana viole muri iki gihugu. Ntago ryubahirijwe. Iryo tegeko ryaratsikamiwe. Yakagombye kuba nawe arimo kuryozwa iyo viole kuko yamubujije uburenganzira. Imyaka 8 atasaho uyu mwana waba. Muyobozi inzego za leta zishinzwe ubugenza cyaha murebe uyu mubyeyi umaze imyaka 8 atasaho umwana waba koko mwoka byaramwe ni karimwe mudu ibyo tuvuga mwagiye mu bigabanye mwagabanyije ibintu tuvuga nkubi uyu muntu ibi bintu simbivuze rimwe umwana we birashoboka uwo muntu yakugira inama koko yo kuvuga ngo Nyiraminani namu fate amujyane muri gereza twebwe icyo dushaka niba habonetse ikibazo nk'iki abantu babiri nibumvikane kwebwe nta muntu dushaka ko ibintu bikururana ngo bijye mu manza abantu bajye kuburana ubundi za manza n'iziki mwanje kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online bize ko mumeze neza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye tubahaye ikaze kandi turanabishimira cyane ku buryo munabitugaragariza ko mudukurikira hari benshi babitubwira ko badukurikira batitwa turabasengera abantu mukomeze mudusengere mutwongera amasengesho Imana idutize imbaraga zo gukomeza kushakira ineza abaturage ndetse nuko abantu bakomeza kubaho neza kandi bishimye tubabazwa nuko abantu babaho kandi bakabaho babayeho nabi nyamara hari abantu bahemberwa kugira ngo abantu bagire ibyishimo hari abantu bahemberwa kugira ngo abantu bagire umutekano bagira amahoro muri bo ariko rimwe na rimwe hari ubwo tujya duhura n'ibibazo buri abanyamakuru duhura n'ibintu byinshi tugasanga abantu benshi izo nshingano zabo ntago bazikoze neza rero tubaduhari kujya tubakangure tubibutse inshingano zabo rimwe na rimwe nubwo batureba naba ariko burya ahubwo bakakwiye kuba babiduhembera bene ibi bintu ubundi bakabaye babiduhembera hanyuma rero nshimire cyane mu mudukurikiye muri mu gihugu mbahaye ikaze abari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda mu mbibi zacyo ibihugu duhana imbibi uko ari bine mu burengerazuba ari igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo igiye mu majyepfo asanga igihugu cy'u Burundi wajya mu majyaruguru ukasanga Ubugande Iburasirazuba tuhasanga igihugu cya Tanzania abo bose rero abantu bose bari muri ibyo bihugu bumva ikinyarwanda ikaze ku muyoboro wacu wa YouTube tubageza amakuru atandukanye abadukurikira muri hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda cyane ubwo twavuga nka hakurya y'ibiyaga bigari twavuga nko muri leta zunze ubumwe za Amerika abantu bari muri za Canada abantu bari muri za Australia abantu bari muri Belgium abantu bari mu Bufaransa abantu bari muri muri China abantu bari hirya no hino hari inshuti nyinshi tugira ziri aho ngaho mu minsi n'imbere rimwe hari nzanya n'abavuga n'amazina kugira ngo hari munabyumva ariko kugira ngo ntagire uwo ntera ishyari cyangwa se undakumva ko nta muvuze ni byiza ko mbihorera mwese nkabashyira hamwe kuko turabakunda cyane kandi umusanzu wanyu turawubona iyo munafashe ibiganiro mukabisharinga handi hantu hatandukanye hari nka groupe mba ndimo ngiye ntashyizemo ikiganiro njye kubona nkabona nsanzemo inkuru yanjye birya bintu biraryoha cyane birananezeza mwikomeze rero mubikore ni n'umusanzu wa muri gutanga ama muri kudufasha ibyo mwe mutashobora twe tukabikora ariko namwe hari ibyo mushoboye natwe tuba tutashoboye ni byiza rero ko dufatikanya niba ari icyo kiganiro cyakozwe kujya kugira ku bantu benshi mukabidufashamo mukagikwirakwiza ahantu hatandukanye ndashaka rero no kugira ngo mbwire abantu bari hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda
ndagira ngo mbabwire ko duhagurukiye kurwanya ikintu bita akarengane hari inzego zibishinzwe zibikora neza nago tuje guhangana nazo cyangwa tuze kuzipinga ahubwo tuje gutanga umusanzu wacu muri icyo gisata kugira ngo natwe dutange umusanzu wacu mu kurwanya akarengane niba twemera ko gahari karahari kubera ko hari n'inzego zibishinzwe kabaye kadahari inzo nzego zafunga hari nk'urwego rwitwa Transparency International rushinzwe kurwanya akarengane kuba rero twaza natwe tuvuga ngo tuje kukarwanya nta gikuba cyaba gicitse nta nicyo twaba twishe nta nitegeko twaba twishe kuko karahari kuko hari inzego zibishinzwe umunsi tuzumva ngo zira nzego zafunze imiryango akarengane karangiye natwe tuzahindura sije twerekeza ahandi ubwo intego yacu zabigezweho uyu munsi rero dufite ikiganiro tugiye gukora mfite umutumirwa wenda cameraman ari buze kumfasha anabagaragaza abantu turi kumwe dufite umutumirwa ni Pastor Ninzi Fidel ntabwo ari mushya kuri iyi cano yacu asanzwe amenyerewe niwe tugiye kubana rero muri iki kiganiro tugiye gukorana ikiganiro twiyemeje gufata ya mbere kugira ngo tufate ingamba zo kugira ngo turwanye akarengane tutange umusanzu wacu aho inzego zibishinzwe zitabonye twe tukahabona tuhabagaragarize niba koko bashinzwe kurwanya akarengane babishyire mu bikorwa kuko twe nabwo tuzato icyo tugiye gukora ni ukubagaragariza ibikorwa bihari ariko izindi nzego zitavuga cyangwa se zinirengagiza dufite rero hano mushiki wacu niwe tugiye kuganira nawe wabibwira abadukurikiye muri kano kanya murakoze nitwa Nyiraminani Clementine Nyiraminani Clementine nawe ntabwo ari umushyitsi hano kuri cano yacu nubwa kabiri ngira ngo tujye kuhaganirira twaganire ku kibazo afite wenda ari kamanze nkikorere introduction gato nkivugeho kuko ndakizi Nyiraminani yaje avuye mu karere ka Nyamasheke ubwaho ndibuze kwibeshya nyina ndibuze kumusora niba ntabavuze neza araza kuhongeraho azaje rero gukora gushaka ubuzima Nyiraminani uyu turi kuganira yarokotse genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 asigara ari impfubyi kuba yarasigara ari impfubyi rero byanatumye n'ubuzima butaba bwiza kuko yarerewe mu miryango atandukanye wenda araza kuyitubwira yarerewemo ariko icyo nzi nuko nziko atarezwe n'ababyeyi igero cyaje kugera ntibyagenda neza biba ngombwa yuko buriya y'umwana amaje kukura abashobora kwifata icyemezo akavuga ati ariko nubwo mbayeho nabi nshobora nanjye kwirwanaho nkareba uburyo nabaho neza Nyiraminani rero yafashe ya mbere azi Kigali abona akazi akora ahantu amaje gukora ahantu umusore wo muri urwo rugo amutera inda ariko amushutse kubera yuko Nyiraminani ntago imyaka ye yari yakageze igihe cy'ubukuri binavuze ngo icyemezo cyose cyafatwa muri icyo gihe umuntu byitwa ko yashutswe yari yashutswe rero ndetse nashushikishwa na filime z'urukoza soni nk'umwana bimubaho nyine aramusambanya amaje kumusambanya Nyiraminani atwara inda uwo musore wayimuteye nawe yigira imahanga ajya kwiga ubwo aragenda ariga nyine Nyiraminani nawe rero asigara astragoringa nyuma rero hari ukuntu abadamu murabizi ikuntu umuntu atwarira inda niba wenda wakundaga nko kurya nk'inyama neza ukazihurwa wajya unazibona ukaruka pe Nyiraminani uyu nguyu turi kumwe niba ndi kumubeshyera araza kubyivugira we icyo yatwariye ni ugusinzira Nyiraminani nako nta gusinzira yabatetse agasinzira agashiririza ibyo bintu byatumye bamwirukana byatumye bamwirukana ahantu yakoraga baramwirukanye bamwirukana kandi koko bana nabibonaga ko Nyiraminani ashobora kubatwita ariko Nyiraminani we yari atarabimenya ubwo rero wenda ibyaho ngaho ibyakurikiyeho bamaje kumwirukana Nyiraminani ndagira ngo aze kuza kubitubwira Nyiraminani wenda muri gato yamvuzeho icyakurikiyeho ni iki no mu cyo navuze icyo nabeshyemo uruze kunyomogeza ndumva nana na kimwe wabeshye gusa nyine uko wabivuze niko byagenze nyine nyuma yaho byahakurikiyeho iki umaje gutwarira inda bakwirukanye ntibaranyirukanye mbaho nabi nsubiye ngiye kwa se w'umwana nsanga ntabahari biba ngombwa ko ngenda ndaraguza hanze ku gasozi ariko aho mareye kumubyara nyine njya kumwerekana nkaho yakamwemeye arambwira ngo ninjye kumurega ushaka hose azanyita hanyuma yari yaragarutse si uwo mugabo yego ariko Nyiraminani ndashaka kugira ngo uze kubohoka kutubwire ukuntu story ukuntu yagenze ni nabyo byiza kuko biratuma na pastor turi kumwe hano abasha kugufasha ko turashaka kugira ngo turebe icyo twagufasha twebwe icyo ndagufasha ngewe ubu ngubu ndi gukora ni ubuvugizi bwo kugira ngo turebe inzego zibishinzwe nubwo nagerageje hari inzego nahamagaye wenda nzibwira iki kibazo
bambwira ko bakiri mu iperereza ariko hari ubwo iperereza bambwiye ko ngo ritinda rinamara igihe ariko hari abandi bashobora kumva bakavuga baterika iki kibazo tugifatemo tugigire tugifatire tukikorere ubuvugizi tukigira icyacu tukigifatire ingamba kuko birababaje wenda mu byo uri buze kongeraho mu byo ndi buze kuvuga nuko ntago watubwiye ukuntu yonda wayibyaye wavuye aho ngaho ujya kuraraguzwa ugera ute ko urumva umve nawe ibintu simbutse uvuye aho ngaho barakwirukanye uhise ugarura umwana uzubwo umuntu uri kubwira arabyumva umwana wamubyaye ute wavuye aho ngaho ujya kubaye nibyo nshaka kugira ngo tubwire arugiye kumva inkuru yawe arugiye kuyumva bwa mbere ntago banose dukurike bayumvishije yego aho maze gutwita aho nagiye nkaba ndagiye mba nyina ahantu hari nko mu gihuru niko navuga kuko icyo gihe nabaye hantu ndara hanze ngange kuko imiryango ari maze kunyanga ndagenda ndara hanze igihe kiza kugira ndabyara mbyarira mu busanza mituweli nahamaze ukwezi n'ibyumweru bibiri kubera iki kubera ko nta nari mfite wo kujya rero maze kubyara umwana maze ya ntakunyuze muri uvuga ndagira ngo iyo nda donc ushobora turashaka kumenya inda wayitwise bigenze bite warura hagana he byagenze bite turashaka udutangirire aho narindi na indi haniremera ahantu bita padenge ngo maja Claude iwabo niho na niho umuhungu wabo bita ndenge ngo maja Paul gusa bamuhimbaga kime niho nayitwariye rero niwe papa w'umwana ufite ubu ngubu ariko udafite yego mupfana iki se ugiye nko kuba kwa nyekorome kwa oya ntacyo dupfana nari umukozi wabo ari umukozi wabo rero biba ngombwa ntago byari ngombwa twararyamanye nyine antera inda ariko nshutse birangira rero agiye mu mahanga ndamubura nawe arambura nge naramubuze mbese biza kurangira rero mbuze aho ngomba kujya nini mbaho nabi nyine ubaho nabi nta gisobanuro bifite ubayeho nabi gute kuko umuntu ubayeho nabi afite kuna bisobanuro nabayeho nabi ndara hanze gihe kiza kugira nyine mbimubwiye njyayo maze kubyara mbimubwiye arambwira ngo ntago umwana ari uwe ngo ninjye kumurega aho ushaka hose azanyita aba narahagurutse njya mu nzego zose zishoboka mpera kuri polisi ngera mu kagari ngera mu mudugudu mbese inzego zose nta na hamwe ntageze bagera igihe banjyana muri haguruka biranga ngera igihe ariko navuga ko icyo gihe sinzi uko babigenzaga kugira ngo urubanza rwanjye rudakorwa icyo gihe se wajyaga muri haguruka ugiye gushaka umupapa w'umwana wawe ko umutwitiye inda ngo agufashe wenda kubyara wari ugiye ikirego cyari kigiyeho cyari ikiye ikirego nari njyanye nari ngiye kubabwira ngo bamfashe se w'umwana nyine amfashe kurera umwana kuko nta hantu afite ho kujya rero baramfashije uko bari bashoboye nge sinzi uko babigenzaga ikibazo cyanjye kigapfa ngera igihe reka dufashe n'abadukurikiye muri kano kanya buriya Nyiraminani nk'uko nabivuze ni umwana wakuze ariko nabwo yabashije kugera mu ishuri wenda nubwo atana bivuze ariko makuru mfite nuko atazi no gusoma no kwandika umuntu ashobora kurenganywa n'umuntu nk'uwo nguwo ukomeye donko twavuga ngo ujijutse akaba ariko tubivuga wenda ujijutse usobanukiwe akanareba uburyo Nyiraminani gusobanura ibintu bye bitumvikana hakabonekamo kumurenganya mbona ko akarengane ka Nyiraminani ariho gashingiye kuri icyo kintu twakwita nk'ubujiji donko kutamenya gusoma no kwandika kuba Nyiraminani ashobora kujya gusobanura nk'ubu ngubu bari kubabwira ngo nta nzego zose atagejejeho ikibazo ariko nubwo yabivuga gutyo ngo nta nzego zose atagejeje ntabwo ariko zose yaba yaranazigezeho kuko nk'uko yabituganirije nzi neza yuko Nyiraminani yaje kugera igihe ajya kubwira se w'umwana ati mfasha ujye umpa indezo bikanga nabyo umwana akamwanga akanga kumwemera ariko nyuma bakaza kumumwiba Nyiraminani yagiye gushaka imibereho
Nyiraminani akajya no iwe mu rugo uko mugabo uko yabivuze wenda hano kuko ndajya ngo mbivuge nje uko mbizi nuko nabisobanura umuntu abimbajije kuko Nyiraminani washobora no kubisobanura wenda umuntu ntanabyumve neza ariko uko yabinsobanuriye na kamera buriya hari ukuntu itinyisha umuntu ugasanga agizemo nubwo ibintu kubisobanura bikabura namagambo akabura twebwe rero twararungurutse kuri kamera ntabwo batugira twaye tuyibayeho igihe nta kibazo cyayo tugira hanyuma rero Nyiraminani uyu muntu kuko niba koko yaraje akamwiba umwana Nyiraminani yagiye kureba uyu mwana we hantu bamutwariye aho yakekaga ageze baramubwira bati reka reka umwana wawe nta nguriya niko nta n'uwo twamo kuko nawe aza kubyivugira yasanze ari kurira amaje gusanga ari kurira rero baramushuka bamwohereza muri CID icyo gihe yari kiri CID yari tarahinduka mamugeje CID Nyiraminani kwa kugerayo ubwo baramubwiye ngo najye gutanga ikirego kuri CID ageze asanga ahubwo bamukiniye yagakino bahita bamwohereza muri gereza baramufunga Nyiraminani aho kugira ngo abone umwana we bibye batwaye naho bamutwaye haboneka aho niwe akarengane ka mbere katangiriye Nyiraminani baba baramufunze bamugejeje muri gereza ubwo kuko nshobora kubivuga kuri kamera ndi ngenyine abantu ntibabyumve bakanyango ndimo kubeshya nini nkuru na papiri Nyiraminani ngo twicaranye hano arahari aho ndihuze kuba ndi kubeshya ze kunyomoza cyangwa se kugira ubwo ndajyango ikibazo cye nyumvikanishe abantu bacyumve bagikurikirane akarengane ka Nyiraminani katangiriye aho kuri CID bamufunze urwego agiye kubwira ati dore mbuze umwana ni mundenganure abamugiriye inama n'abantu babipanze n'uwatwaye umwana barabyumvikanye bati mwohereze kuri CID dufite y'umuntu wacu amuzimye cyangwa se namuburabuze bashakaga iki bashakaga kugira ngo uyu mwana bamukure mu Rwanda agende uyu muhungu ntiyashaka kumwemera we yashaka kugira ngo amwange ye kugira ikintu nyina mufasha kumva noneho noneho ikindi kintu kinagaragaza ko koko ibi bintu banabikora nuko babonaga Nyiraminani ari umuntu usuzuguritse uciriritse ariko nagira ngo wenda pastor uze kudufasha no mu ijambo ry'Imana nakagira umuntu usuzugura umuntu gihumeka kuko isaha ni isaha umuntu wari wese Imana ihindura amateka icyo ni kimwe wenda abantu bakibeshaho bagiye bacaga bugufi rwose Imana idufite ingero z'abantu bafatika Imana agihindura ubuzima bukaba kuri zero bukahinduka buzima Nyiraminani ubwo bana murega akavuga ati ariko se hari ikintu ukora ukicuza kumva ko waryamanye na Nyiraminani yari umukozi wo mu rugo umusore ashaka kubyicuza akavuga ati bigiye kunyicira seve umukobwa nashaka gutereta sinzaba nkimubonye akaba yagira amayera yariyo yose yo kugira ngo uyu mwana amurindagiza namucuna gusa birarangiye kuri CID ubwo raporo ntibayishe ntibamufunze uyu nguyu ntagiye muri gereza ntibashatse umwavoka ntaje nta mutekeye umutwe atizanira muntu yawe njye gukorera ubuvugizi ngo hari naho bahamagaye ku kagari akagari karavuga ati yataye umwana yataye hari ibintu nyine baravuze ngo yataye umwana ariko se umwana niba muntu amutaye ukamubona ukamugaraga guta umwana ntago wajya guta umuntu ubishaka hari ibyo bita erema morale yo guta umwana kwa Nyiraminani ntayihari kuko ntabwo Nyiraminani yabafite erema morale yo gushaka yo guta umwana ngo narangize ajye no kumushaka yongera afate initiative yo kuhaguruka ajye kuri CID agiye gushakisha umwana icyo kita kikwereka ko icyo ari ikinyoma icyo ni icyaha abantu bapapira na erema morale hanirimo yo kuba Nyiraminani yaragize ubushake bwo guta umwana kuko nago wata umwana ngo ujye kumushaka urumva ibyo ni ukubeshya ibyo ntago ari byo ni ugushaka impamvu nyine zo kugira ngo kuko abantu bazi yuko hari ibintu reka mana yanjye hari ibintu ngira Imana yuko atari njye ubivuga njyenyine abantu bubatse sisiteme yo kurenganya aho uhera ku mudugudu ukajya ku kagari ukajya ku murenge ukajya hehe ukajya mu nzego zose kurinda ugeze ku rwego wakita nk'inka rwo rwa nyuma uhasanga ibyitso by'abantu barenganya bashinzwe kurenganya abandi umuntu abaziranye n'umuntu umwe aho ngaho akagenda gukonekita abandi akubwira ati nyura kuri uyu nguyu ugasanga ibyo ndabishingira kuki hari indi kesi nanone nk'iyi imeze nk'iyi tumaze iminsi nayo tuvugaho ariko abantu bagatera agati mu ryinyo iyo kesi ni y'umudiplomate we ni n'umuntu usobanutse kuba yakoresha izo nzego birumvikana ariko se nk'uyu arazira iki umwana we baramwibye baramutwaye amaze imyaka ingahe mazi imyaka hafi 8 harabura amezi ngo imyaka 8 yagiye afite imyaka ingahe
Yagiye afite umwaka n'amezi abiri. Ayo amategeko ntago yemerera se umwana gutwara umwana afite iyo myaka. Ubu nibwo yakabaye kuko afite imyaka 7 yemerewe kuba yajya mu mategeko akamutwara. Ariko ahandi ngira ngo bakubwira yuko ahubwo murafatikanya kumurera. Ukaba wamufasha, ukaba wagira gute wamushakira icyo umushakira, wamufasha kugira ngo umwana agire ubuzima bwiza. None ku myaka umwaka umwe ubundi yakabaye abivuga inzego zose zigahagarara. Umwana ni umutware, nta uzo umwana ikintu azaba, nta ruhare yigize agira kugira ngo avuke. Ntabwo yigize abitegura. Ikintu rero pasteur ngira ngo tuze kugarukaho unadufashe no kureba ubumuntu bw'abantu muri iyi minsi, cyane cyane n'abantu bashinzwe imirimo yo gukemurira ibibazo abaturage, abantu bari muri ako kazi. Aba bantu namwe ba pasteri murakora iki kugira ngo ibi bintu bihagarare? Umuntu nk'uyu nguyu ntarengane kubera yuko hari impamvu wamubonye yo kumurenganya. Kubera yuko wabonye ko atazi gusoma no kwandika, bavuga ati najya kubisobanura nazajya bicurikiranya. Ikindi nibukiranye n'abantu nuko uyu mukobwa ahantu yakoraga abo bantu yakozeho yavuze amazina. Murumva ko ari hari izina ry'umuryango ryitwa Ndenge y'Ingoma. Hari abantu murajya mu mwumva uwo muntu mukumva muramuzi. Abantu harimo abantu babavuka, harimo abantu b'abanyamakuru bashobora no kwitambikiza inkuru bakavuga bati ntizitambuke. Harimo abantu bafite bazi amategeko. Urumva ndi kukubwira ubwo iyo famiye y'aho hantu kugira ngo nabyumve ukuntu ishobora kugira uruhare rwo kurenganya uyu muntu, kumurenganya. Baranamufunze baramukatira. Ubu yarakatiye amezi angahe? Amezi atandatu. Warayakoze urayarangiza? Yego. Wabyumvishije? Ya amezi atandatu baramukatiye. Bari bagukatiye ubundi angahe mbere yo kujurira? Ubundi bari bankatiye imyaka 5. Urumva ukuntu abantu ari abagome? Banyemeza icyaha, hanyuma barambwira ngo nemere icyaha ngo bankatire igihe gitoya. Icyaha waracyemeye? Icyaha ndacyemeye. Wemeye ikihe cyaha? Narabyemeye ko namutaye. Ibindi banshinzaga bavugaga nyine barambwiye ngo nemere icyaha, hari umwavoka bita bamwitaga Nyiramijege Musi, niwe wazaga kundeba akambwira ngo ninemere icyaha ngo bantu bafungure. Tukiri aho ngaho uhita utubwira isano uwo mwavoka afitanye n'abo bantu, donc ahantu bashobora guhurira bakaba bajya n'uwo muganga kugira ngo abantu wenda babyumve niba binahari. Birashoboka ko kubera ko yari umwavoka hari aho yajyaga ahurira wenda na Ndenge Ngoma Jean, na Ndenge Ngoma Louise cyangwa Rosa, kuko bari abanyamakuru, bari abavoka nabo abo ngabo. Kindi munyuma uwo mugabo yaje kuntwara arambwira ngo nizajye kunyereka umwana, ahubwo bashaka kunyica. Imodoka arijije kuntwara ihita ikora impanuka. Ni ubwa kabiri nacitse impfu zabo bashaka kunyicisha, sinapfa. N'ubu ngubu banciye urwaho banyica. Muri make urishinganisha? Yego. Kiragura byo. Hari igihe wumva harya abantu bakubwira ngo bararenganye ukagira ngo koko ntibibaho. Hari n'umuntu ubyumva ari umuyobozi ntiyumve ko ibi bintu binabaho. Tekereza abantu bikora, ariko se umuntu aribaza ubundi aba bantu bikora bakajya gupangira n'umuntu bakaba bamwica bakaba bagira gute? Wenda nubwo nta kuko ntago aba bantu twavuga ngo hari ibimenyetso bifatika by'uko ibi bikorwa bagiye kubikora, ariko uyu nguyu ni nyirubwite ubyivugira, niwe ubyivugira, kandi impamvu yo kubikorera irumvikana. Uyu muntu uyu ababyeyi murabyumva, muzi ukuntu umwana avuna, muzi ukuntu igise kiryana, ntago ushobora ko uzafate akanyana k'inka se watwaye umwana w'injanga. Aha, uzabikore watwaye umwana. Noneho atari umwana w'umuntu koko kabantu, hari ibintu biteza umujinya, hari ibintu bibaho bigatera n'umujinya kabisa. Umuntu akibaza aba bantu bakora ibi bintu ubundi bazi kiremwa muntu ukuntu kimeze? Ese ubundi bagiye babyikoraho ubushakashatsi bakumva ukuntu biryana? Ukibaza wowe ukora iki gikorwa, uzipangire operasiyo wishimutira umwana bamutware nk'ukwezi cyangwa amezi abiri ari uwawe, wumve ko waryamo ugasinzira. Ariko ibi bintu abantu bagera ku kigero cyo gupanga kwica umuntu
banabigerageze kuko na mpamvu zo kuzuvuga ngahanga ngo ntibyashoboka birashoboka kuko imyaka 7 imyaka hafi 8 mwaragerageje umutwara umwana w'umuntu mama wahari atarapfuye mujya kumureresha mu mugira impfubye umwana umwana mwamuteye agahinda atazakira mwamugize impfubye ariko ubundi ubu uyu mwana yo babwira uyu mubyeyi bati uyu mwana muduhe tujye kumurihirira ishuri ariko ceceka ibintu bibivuga gose akira wenda nibihumbi senkano cyo kuba wirwanaho ubu yari mu byange paste nashwe ya mu byukuri iki kiganiro cyangwa se mukoze ku Mubavu TV ndabashimira cyane kuko no buvugizi bukomeye mu bigaragara uyu mwana ntabwo yakabona ubutabera kuko ubutabera mu myaka 8 yarabubuze yabuze ingingo imurengera ahubwo aho yageraga hose yaratsikamirwaga akakwiragizwa akagira gute kandi mu byukuri afite ibikomere donc ibikomere bya mbere mwabivuze nibyo yahuye nabyo mu ntambara mu mahano yagwiriye abura ababyeyi abura bakamurengeye abura bakamuhirira iryo shuri abura bakamufashije abura bakastenance yose arayibura noneho ageze nubwo ageze mu buryo bwo kwirwanaho ajya gushaka akazi ajya gushaka imibereho ageze hahandi aho yararimo kuvunikira arimo kuvunikira noneho umwana wabo araje kuvuga ati aramwifuje bararyamanye ibyo byo wenda nta bamaze kubyara bamaze kuryamana havamo icyo gusama arasamye ntabwo uyu mubyeyi ubamaze no kuba umubyeyi reka tunamwite gutyo twe kumwita umwana kuko yarakuze ari mu gihe yaramuviyoye kuko yandaro ibyo byose urumvishije donc icyo cyacyo icyo cyacyo viole tuzi itegeko ihana viole muri iki gihugu ntabwo ryubahirijwe iryo tegeko ryaratsikamiwe yakagombye kuba nawe arimo kuryozwa iyo viole kuko yamubujije uburenganzira bwe urumva umwana iyo muganira arakubwira ati narasamye mu gihe ntwite nkajya nyoberwa ndabiyoberwa kuko sinari imbizi nkajya nsinzira abantu bambona batari kunyamara hari ikibazo ufite urabyumvishije ageza nubwo ashiririza inkono yaho kwa nyiruka umutera inda arayishiririza iba ni intandaro yo kumwirukana ku kazi agenda afite umwuzukuru wabo agenda afite umwana wabo aragiye ajya gushakisha kandi kazi ndashima Imana kubwo kandi nshimira n'uriya muntu wagufashije akaguha akazi bundi bushya uriya mubyeyi Imana imuha umugisha aho ari haracyariho abantu bakorera Imana haracyariho abantu bavuga bati uyu muntu akeneye gufashwa ndamushimira Imana imuha umugisha niba twumva ku kibazo cya Nyiraminani waramufashije Imana iguha umugisha bageze igihe umwana avutse wowe ndengeye ingoma nde Jean-Paul ntabwo uzuko uyu mubyeyi yavunitse ntabwo uzuko uyu mubyeyi yashatse urutori rwo guhekenya yahuzwe ntabwo uzu buryo kiya ibyo byose ntabyo uzi mu gihe byaye umwana we mu mvune mu gihe byaye umwana we mu gahinda mu gihe byaye umwana we yibaza igikomere wamukoreye kivuyemo umwana kivuyemo gutwita ntabwo wamubaye mu ruhande nibura uvuge uti uyu muntu akeneye gufashwa cyangwa se umuryango wawe kuko bavuga ko ari umuryango ukomeye ari umuryango mugari ntabwo uvuze utereka ngende mufashe tumufashe dufashe uyu mwana afitwita amaraso yacu atwite umuntu wacu tumufashe ashe turebe uburyo ki nibura n'umwana yasavamo umuntu ushitse umuntu wabonye donc ibimutunga mu gihe yarakiri mu nda ya nyina umaze kubona agize umwaka n'amezi abiri uraje ukoze ambiscade ukoze ikintu gikomeye ugwa gituma umwana witwaje imbaraga witwaje ko uyu muntu uyu mubyeyi afite nta kivurira nta babyeyi afite ayoma iyo record yose wari uyizi ayo mateka yose wari uyazi donc uyu mubyeyi byanga bikunda agomba kubona uburenganzira byanga bikunda agomba kubona ingingo imurengera kuko turi mu gihugu gifite ubutabera turashaka rero ubutabera burenganure uyu mubyeyi Nyiraminani bumurenganure bumuhuse n'umwana we niba waramutwaye burayi aze nyina mumenye ntabwo rega tawo ntabwo numva ko uyu mubyeyi yanifuza amaze kubona umwana hakabaho ingingo zo gusinyana amasezerano gusinyana hakabaho ubwumvikane bunyuze mu mucyo n'inzego za leta zikabubona ntabwo mbona ko uyu mubyeyi yakomeza kuba intambamyuka umwana yakomeza amashuri
bayobozi minister ushinzwe ubutabera ngagira ngo utekereze kuri uyu mwana utekereze kuri uyu mubyeyi imyaka itanda imyaka 3 n'amezi 8 atazaho umwana waba imyaka 8 atazaho uyu mwana waba muyobozi mu inzego za leta zishinzwe ubugenza cyaha murebe uyu mubyeyi umaze imyaka 8 atazaho umwana waba ese murumva icyo gikomere kirangana gite kubindi bikomere afite biri rusange byabwiririye iki gihugu ndagira ngo muhaguruke muhagarare mufashe uyu mubyeyi kurenganurwa abone ubutabera kandi niba nandenge ingoma Jean Paul arimo kutwumva wagerageze gushakisha uburyo ki ahura n'uyu mubyeyi ariko bice mu nzira z'amategeko bice mu nzira zo guhuzwa noneho uyu mubyeyi yabone uburenganzira bwo kugera ku mwana we iki kintu kirakomeye reka wenda nkivugeho nanjye ngira ikintu kimvugaho ikintu kizatwereka ko ubutabera mu Rwanda buhari nuko tuzabubona ku bantu b'abanyantege nke nka umuntu uziko yishyu afite ubushobozi bwo kwishyura umwavoka umuntu uziko afite ubushobozi bwo kuba yajya mu rukiko akiburanira uwo nguwo ntabwo dukeneye kumva ko ari we wahawe ubutabera uyu nguwo nta bushobozi afite bwo gushaka umwavoka n'amategeko muri gira ntayazi ntazi inzira yabicishamo ni gute wakumva ikintu nk'iki ngiki ngo ntaba ari cyukurikirana hanyuma noneho tuzaboneka ari bwo ko kubutabera buhari ariko umuntu nk'uyu nabona ubutabera nabura ubutabera ukambwira ngo wabuhaye abandi nta kintu uzabukoze nta nakazi uzaburimo uyu muntu niwe ukeneye ubutabera uyu muntu yarasiragijwe yararindagijwe yarababajwe reba gumara imyaka amezi 6 ufungiye mageragere nyuma yo kubyara umwana ugasi warakomeretse gutyo nyuma yo guca muri ibyo bigeragezo byose nta muntu ariko ubu nta bantu nabakeya imana yisigarije basi bari muri izi nzego bumva iki kibazo ngo bagikurikirane ubu abantu bose pe bagiye mu koko nta bantu bahari bahantu bahari imana yasigaje ko na Eliya yigize kujya twebwe wenda turabibona ukundi turavuga ko nta butabera buhari ariko ni mutuvuguruze reka tukubone madamu Ingabire mari imakire tukubone kuko ushinzwe guca ruswa na karengane tukubone uhaguruka kuri iki kibazo cy'uyu mwana cy'uyu mubyeyi Nyiraminani turagutabaje tukubone uhaguruka tukubone tubone inzego nkazahaguruka zihaguruka kurenganura uyu mubyeyi ahure n'umwana we akanagahinda aya namakosa ni hano ni shano kugushishano muri iki gihugu tuvuga ko dufite ubutabera tuvuga ko dufite iki ni tubona izi nzego zirenganura uyu mubyeyi zimushyire kubinyamakuru byerekana igiti iki kibazo cy'uyu mwana cyari kimaze imyaka 8 cyakemutse twahuje umwana na nyina uyu mwana gikomeye umwana burati ni ubugihugu koko umwana koko tujya gushigikira umusho gushimuta mu gihugu ese wari wanamwise amazina yitwa nde nari naramwise Mugisha Daniel ndenge ngoma bo rero ageze iwabo baramuhindura bamwitahirwa irindi ryananiye kuri fata umva karenga ukuri uyu mwana ibyo impapuro zo kwa muganga babyita igipande bikiri mwe bakingiriza abana yarakinyeretse uyu mwana yamubyaye ntagabesha ntasaba umwana w'abandi ni umwana w'abyariye kwa muganga nta muntu n'umwe mu bafite uyu mwana wamufashije igiseke cyangwa se ngo we barabyumvikanye avuga ati ubwo tubyumvikanyeho wagize intuza umwana we nta bushobozi ufite reka tumugujyanire tumukurerere uyu mwana bamutwaye agiye gukora ikiyede amushakira icyo kurya ngarye amugurira akarindazi abeho arebe ko yarya aramutwaye baramujyanye koko ibi bintu murabishyigikiye koko mwokabyaramwe kari mwebwe mutuma abantu nkatwe tuvuga tukanavugishwa tukamera urufuzi tukagira gute tuvuga ngo iki bibazo nk'ibi bikemuke igihugu buri muntu wese cyumva cyishimiye koko muzanya muturenganya ngo twavuze koko mwokabyaramwe ni kari mwe muduha ibyo tuvuga mwagiye mubigabanye mwagabanyije ibintu tuvuga nk'ubi uyu muntu ibi bintu simbivuze rimwe reka nkubaze dore ibikomere bitera umuntu gufata umwanzuro atateguye nk'uyu mubyeyi uramutse ko ari byo bintu twirinde ingaruka z'ikigomba ngo dukumire icyaha ingaruka zitaraba cyangwa se cyakitara nk'uyu mubyeyi reka tumuvugire nk'uyu mubyeyi afite imbaraga
nkiyanyuze kwa sebukwe cyangwa kwa sekuru w'umwana we ubu aramutse afite nk'umuriro koko umumbwiza ukuri akavuga ati naraje ndaharenganira barande baramurepinga baramugira gute bamba mufata ku ngufu ahabyaye umwana umwana aramwibyariye nta ubizi sekuru ntiyamugezeho nyirakuru ntiyamugezeho baramukazi be banyirasenge bo umwana ntibamugezeho base wabo ntibamuge meme nase none umwaka n'amezi abiri amaze kumugeza kumukuza amaze kumva uko aseka amaze kumva uko avuga amaze kugira gute ukaza ukamuterura atangiye kumva uburyohe bw'umwana ukaza ukamuterura mwabantu mumbwire inkiyo agitekereje nkiyatekereje icyo kintu mwumva atari hungabana rikomeye mwumva mu buryo bwe bw'imitekerereze butarapfuye atararenganye bikabije akarengane akakarengane gacike tubona inzego z'abagore tubona inzego z'abani n'abatagaruka zihaguruka guha uburenganzira zihaguruka guha ubutabera uyu mubyeyi ese niba badaho umutabera uyu mubyeyi babuhandi niba bari muri izo nzego zitandukanye ubundi bahande ubutabera umuntu ubukeneye kari nk'uyu umuntu icambere iki ni cyaha cyakozwe cyo gushimuta umwana bamutwara mu buryo butemewe icyo ni cyaha wagikoze akaba yagikurikiranwa ko icya kabiri uyu mwana yafashwe ku ngufu yafashwe ku ngufu arasambanywe igihe kitaragera yakorewe viole imyaka y'ubukuri itaragera icyo ni cyajyanwa n'amategeko yakaba yagikurikira none mu rwego rwo kubipfukiranya aho kugira ngo wagikoze hanwe ahubwo wahawe uri mu bihano newe koko nawe mujye mu byumva ibi bintu ibyaha bigira muri bitatu ibi bintu nibindi regari yaranabihaniwe by the way yagiye muri gereza uyu yanabize noneho ikintu cha kugira ngo anagarukeho ubu ngubu ndagira ngo utangaze ahantu uyu muryango herereye nuko witwa n'icyo uziho cyose kugira ngo abantu badukurikiye bawumenye bawukurikirane nibatawukurikirana abantu namwe mujye muba mwitangaza makuru mujye mubaseka tubishize hanze mujye mubara muvuga muti ntaga ibintu mujyanye mwakoze ari byo mbonerao kubwira nk'abantu bamfashije muri icyo gihe mfite uwo mwana namaze kumubyara ndibuka ko nabaye kwa muganga amezi abiri ukwezi n'ibyumweru bibiri abaganga baramfashije bampaye imyenda yo kwambika uwo mwana kuko nabaga hanze barangaburira mba mu bitaro mbese baramfashije pe abaganga bo mu Busanza hariya kuri mituweli ndabashimira cyane ko bankoreye igikorwa cyiza kubamfashije kurera uwo mwana kinini n'uwagize uruhare akangaburira muri icyo gihe 2012 ndamushimira ikindi kintu pe mu by'ukuri uwo mugabo njyewe nta n'uruhare rufite rwo kuba namuvuga nabi sibye Imana yonyine yo yakora ikintu cyo kumubabarira yo nako yarangije no kumubabarira ntabwo yamubabariye mu gihe kiri mu karengane aracyagendana uwo mutwaro aracyawikoreye nana gusabye ngo utubwire abo bantu nibande uwo muryango ninde uwaguteye inda yitwa nde atuye hehe niba hari amakuru ufite okay umuntu waneye inda yitwa Ndenge Ngoma Jean Paul atuye iwabo ni hano Remera papa we bamwita Ndenge Ngoma Nakereti mama we yitwa Ndenge Ngoma cyo bamwita cyoga niryo zinanzi ikindi afite mukuru we w'umunyamakuru wari umunyamakuru mu rubuga rw'imikino ubu yagiye muri Australia bamwitaga Ndenge Ngoma Jean Claude afite n'undi bita Ndenge Ngoma Jean Pierre afite n'undi bita Ndenge Ngoma Louise n'undi bita Ndenge Ngoma Rose none navuga icyo kibazo cyawe bo barakizi abo bantu bose uvuze bashobora kuba bakizi abantu bose barakizi kuko najyagayo bagaterana imiryango igaterana polisi ikanaza bakamutwara bamugeza kuri polisi bagataha amufungura ako kanya ntaranarenga n'irembo impamvu ubundi mu itangazamakuru byakabaye ngombwa ko abantu tutabashyiramo ariko impamvu tubikoze ni n'abazi babagira inama abantu niba koko uyu mwana babeshyera bazaze badusaba uburenganzira ku kinyamakuru tuzabubaha batubwira aho yabarenganyirije niyo mpamvu tubavuze kuko ibi bintu inkuru zose natambukije ngira ngo abantu barabizi hari n'urwego rw'igihugu nabajije rumbwira ko ruri gukora iperereza
iryo perereza bambwiye ko rishobora gutinda kubera ikibazo cy'umwana nyine ngo yagiye hehe n'iki byose ariko mwabantu mwe mudukurikira mwanga karengane ndabisabiye mu rwego rwo kudufasha kukarwanya iyi nkuru ni muyisharinga ahantu hose hashoboka niba hari urwego muzi rwake muri iki kibazo iyi nkuru muyigezeyo mukoresheje ububasha namwe mufite mufite za smartphone mutureberaho mufite ama mashini mutureberaho uburyo bwa rwo bwose mukoresha mudureba umubavu TV online mu rwego rwo gushigikira no guca karengane kuko ibi bintu ntaga ari byo ni mudahaguruka ngo mubivuge bararenganya uyu nguyu ejo ni wowe nubwo atazaza ngagutera inda ariko inzego yakoresheje ngo zirenganye umwana nabo azazikoresha uzakurenganya zirenganye zikurenganye ibi bintu none mutabihagurukira nimutabihagurukira ndababwije ukuri ko namwe ejo ni mwebwe nuba n'umuntu avuga ugaceceka uje utekereza ko nawe hari iyo uzakenera kuvuga ukabura abakumva ariko ndagira ngo mbabwire bene data reka tugarukye mu tuba ubupfura tube inyangamugaye twange akarengane twange tugira ibyo turenga nkawe muryango nkawe umukuru w'umuryango ushobora kumva izina ryanyu rica mu bitangazamakuru bavuga ko hari akarengane kabaye cyangwa se niba uwo mwana w'umuhungu yarageze igihe akaba umugabo akaba yarashingiwe kwa sebu ko bakumva iki kintu barimo kumushinza bakumva ko umwana wabo umwana ahari ariko wenda barabeshyaga ngo nyina yarapfuye bakaba baravuga ati wenda nyina yarapfuye none nyina nguriya mutunge kamera nyina nguriya arahari nyina w'umwana arahari ndagira ngo mbasabe nimuhaguruke namwe mushobora kubyara ubutabera mushobora kubyara ubutabera mukavuga muti reka ibintu tubahuze na n'uyu mubyeyi n'umuryango w'uyu nyina w'uyu mwana ibintu bisobanuke umwana arahari ntacyo yabaye icyabaye murimo muratinya isoni muratinya gukorwa n'isoni muvuga muti bazumva ku mwana wacu yabyaranye n'uwari house garo wari umukozi wacu wo mu rugo bizamutesha ntaki reka nkubwire ntago byakagombye kuba byarageze ahangaha bigiye mu itangazamakuru iyo muza kuba mwaragize gute mwarakemuye iki kibazo rero turagira ngo tubwire n'abayobozi b'amadini amatorero mugerageze duca karengane tuhaguruke leta dushyireho urwego rwo guca ruswa rugaca karengane rugacici natwe duhaguruke tubijwi rimwe twese nk'abitsamuye duhagurukire kurwanya karengane duhagurukire kurwanya ikibi duhagurukire kurwanya ikintu kibi gishobora kugira ingaruka ku munyarwanda kazi ku muturage w'igihugu cyacu turwane ndagira ngo tukande tugire urukundo turushaho kugira urukundo turushaho kurwanya ibikomere uyu mwana uyu mubyeyi afite Nyiraminani birarenze iyo muganira birarenze ariko mu minsi ishize hari injangwa yaje ijya kubwagurira hejuru muri purafo ku gikoni cy'iwanjye noneho turangije turakinguraho ibati kugira ngo dukuremo ibyo bibwana by'injangwe ariko ndakubwira injangwe yaje yirukanka nibwo nabonye umujinya w'injangwe ije kurwanirira aba ibyana ibibwana byayo so ndebye uwo mujinya natekereje ku mwana tekereza ku mwana ndavuga ntariko murareba nabwiye abantu nti mubiteruremo neza mubishyire ku ruhande mubiterure neza mubishyire ku ruhande mubishakire n'icyo kurya nti ni nk'umubyeyi none ngaho mbwira uwo noneho mbwira umubyeyi umuraganira akakubwira ati nta n'undi mugabo nshaka kubera igikomere yagize cyamuzinuye uyu mugabo cyamuzinuye igitsina gabo ndashaka rero tuhaguruke turwanye iki kintu nkuko umunyamakuru te wabivuga ndamukunda cyane kuko akunda gukora inkuru z'ubuvugizi duhaguruke ufite iyi nkuru ayoherereza undi nzego z'ubutabera dufite police dufite ministeri ishinzwe ubutabera mu nshingano zayo dufite ribu dufite izindi nzego abantu n'umuntu ku giti cye byamukora ku mutima agahaguruka akajya gushaka aguha ubutabera n'uburenganzira uyu mubyeyi Nyiraminani muhaguruke nk'ijwi rimwe muhaguruke nk'abanyamakuru n'iyi nkuru mwongere muyikore mugerageze ihaguruke ije ku mugaragaro mpaka iki kibazo cy'uyu mubyeyi kigize Nyiraminani rero kandi nk'umushumba nk'umukozi w'Imana nagira ngo nkubwire pole sorry kuko biragaragara ko wahungabanye biragaragara n'abandi bameze nkawe reka ntabwo ari nubwo uyu nguyu tewo
ari we ubashije kugera ku itangazamakuru cyangwa se byabaye too much bikarenga bikagira tension iri hejuru ndagira ngo mvuge hari nabandi nabo bari hari iryo mu buri bweye ye bari hiryiriya muri za ahantu kure iryo mu byaro za gicumbi za bafite ibintu nk'ibi ngibi akaba yarabusinze ko zamurenganura hagiye hose agasanga baramuguse hari ibyo bita kugura umuntu gasanga baramuguse wagira bakagutsikamira wagira bati uyu munsi ntitwakoze bakagutsikamira ukagenda ugasiragira ukazikura mu nyizuka uvuga utamatike sinayabona ukirera aho ngaho ukaje ngo gahimwa n'icyakazanye ukavuga uti nzareba aho bizagarukira cyangwa se ukabaho ngaho kwivumagura kagira gute Nyiraminani Imana iragukunda Mani gufitiye umutima mwiza kandi ndagira ngo nkubwire ko ikibazo cyawe kigiye gukemuka tuzagaruka hangaha ku Mubavu TV duserebura ku Imana igukoreye igitangaza Imana ikorera mu bantu kandi igakoresha abantu hanyuma uravuga uti hari akandi karengane hari akandi karengane nako wenda ko nako umuntu ujijutse wanagerageje kuvuga tereka ikibazo cyanye nkicishe muri izi nzira zose arazi kubwira akazirondora kuri rumwe n'urupapuro n'iki byose kumudiplomate Eric ukora muri ambassade n'umujyanama wa kabiri muri ambassade ya Misiri uyu mugabo nawe yagerageje kwiyeranja mu bubasha afite navuga ngo abukoresha mu nyungu ze bwite bafata umwana baramuburabuza bagira gute uriya mwana manzi prince muramushaka iki yigeze abasaba ko mu mubyara ibyo bintu mujye mubyihorera umwana niba atarakusabye ngo mubyare uramuburabuza ushingiye kuki niba udashaka kumurera udashaka kugira ibyo umuha wacece tukabyihorera koko kibi bintu bimaje kuba too much umuntu arifashe kandi reka mbabwire ibi bintu mukora nimutekereze yuko bitafite ingaruka bizabagaruka ibi bintu mubikora mukina muri gukora ngo muzi ngo nitwe turiho ariko wibuke aya magambo umubyeyi yakubwiye mwabyaranye akubwira ati intebe wicaye hiri ikaragaza ati shora kwikaraga ikazenguruka ikwerekeza mu muryango mwagiye mumenya ko ibyo bintu byose bishoboka muvumo ko iki kintu Imana itacyemera kurenganya ko Imana itabyemera itanabishyigikira hari igihe ubona ibishyigikiye ukarenganya uwa mbere ukabona biremeye ukagira uwa kabiri ukabona biremeye uwa gatatu biremeye ariko hari ubwo biba too much Imana ikavuga ngo stop nta muntu wigiza guhagarika nta n'ubishoboye ariko ngiye reka mwihagarikire Imana ikabikora ikarangiza ikibazo neza muhagarike ibyo bintu sibyo Nyiraminani niwe turi ubu ngo turi kuganira nako kari gaciyemo ngira ngo ngaragaze ko atari wowe wenyine ufite ikibazo nk'iki cyane cyane gishingiye kubyarana n'umuntu warangiza ugashaka kumwitakana ariko Nyiraminani weho bitandukaniye nuko Nyiraminani bizamo no kutamenya gusoma no kwandika inzega giyemo zikamuburabuza hari nubwo rwose ashobora kukubwira ikibazo cyawe ukavuga utari ku bungu kuko hari ukuntu muri psychological ureba umuntu ukavuga uti nguyu nimurenganya ntazabona izindi nzira camo ariko Imana ishobora kumukorera ubuse muzi ukuntu twamenyanye ishobora kubinyuza muri njyewe nkabisobanura neza umuntu akabyumva cyangwa akabinyuza muhunda akabimusobanura neza akabyumva ubu ngubu Nyiraminani yabuze umwavo kumufasha ari uko abavoka badahari ariko birashoboka ko byoroshye kubera yuko uyu muntu mwabyaranye afite abavoka mu muryango bashobora kuinfluence abandi bakica urubanza birashoboka ariko ntihabone ku mwavoka w'umunyakuri namugera amubwira ati uyu mwana ariko burya reka nkubwira ari no kuntu ufasha umuntu pe nta muntu ubu ntago ibi bintu tubikora kugira ngo abantu bafunga babashyire muri gereza oya tuba dushaka kugira ngo abantu bumvikane niba Nyiraminani wamenye ko ibi bintu atangiye kubivuga kuki ufunga umutwe ntumwegere cyangwa ngo twegere twebwe tubabere ikiraro tubahuze tubahuze n'uyu nguyu tubaganirize muhure ubu Nyiraminani afite gahunda yo kujyana uyu muntu muri gereza ngo bamukatire imyaka umwana we birashoboka uwo muntu yakugira inama koko yo kuvuga ngo Nyiraminani inama ufate amujyane muri gereza twebwe icyo dushaka niba habonetse ikibazo nk'iki abantu babiri nibumvikane
twebwe nta muntu dushaka ko ibintu bikururana ngo bijye mu manza abantu bajye kuburana ubundi za manza n'iziki murajya gutanga amafaranga y'iki ibibazo ibintu bijya mu mategeko kubera abantu bashaka kurenganya abandi ubu Nyiraminani umubwiye uti umwana wawe rwose wihangane twaramubona nta n'ikibazo Nyiraminani azagira niba koko uyu mwana ahari niba biducisheho twebwe be kuvuga none na Nyiraminani tubahuze na kiguze tuzabasaba twa icyo dushaka ni neza y'abantu ko babana amahoro niyo mugambi wacu urumva nta muntu wadutumye ngo araduhemba cyangwa ngo tubikore muzaduhembe mujye mubyihora muke muri ibibazo igembo cyacu ni nk'icyo umukinyi w'umupira yatsinze mu gitego rwose ari ishima akaserebura akanezerwa ntago wajya mu ikipe idatsinda ngo uvuge ngo uzayirambamo ugifamo intsinzi yacu rero nuko akarengane tuvuga gakemuka nibyo bintu bitunezeza nta n'ikindi nagira ngo wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro twavuze amagambo menshi pe ashobora no kubonekamo ibicumuro pasteri niba hari hari ibyo yavuze bitakunejeje umubabarire nanjye mpumbabarire na Nyiraminani mumubabarire turavugishwa n'ikibazo gihari tutagize mu ruhare kugira ngo kibe nta muntu iki kibazo giteye ntabwo ariko twagihamagaye ntabwo ariko twabatumye ngo muryamane mu burangize mu byare oya ibi bije nyuma yuko ibyo byose byabaye nta ruhare twabigizemo none rero no kubikemura ni mwihangane tubigire mu ruhare tubafashe kuko byarabananiye tubafashe Nyiraminani uravuga iki cyanyuma n'icyo ushaka n'icyo wifuza kugira ngo wongere usubirane amahoro n'umutekano muri wowe icyo nifuza nuko ibindi byose byararangiye ariko icyo nifuza nuko nabona umwana wanjye tukongera tukishimana kuko niwe muryango ngira nta wundi muryango ngira rero kubaho ntamufite niho kongera ku bitubyo bwa kabiri kuguca amaruko rero ikintu nashishikariza abantu nuko bamfasha kugira ngo mbe nabona umwana wanjye ikindi kandi ndashimira n'ubuyobozi umuyobozi wacu perezida wa Repubulika y'u Rwanda ko hari ubwo ajya abwira abantu nyine akababwira neza akabahumuriza ndamushimira kuko hari ibintu byinshi nyine akora nubwo njyewe hari ibitarangezeho kubera ko kubera ubujiji bwanjye ariko nyine ndamushimira cyane Imana ijye imuha umugisha murakoze natwe turabashimiye cyane mwe mukurikira ibiganiro byacu kandi n'abayobozi bagiye gufata inshingano zo kugira ngo iki kibazo bagikemure rwose bayobozi nimukora ibyiza tuzajya tubivuga nimukora ibibi tuzajya tubivuga muzabitwange cyangwa mubidukundire n'ubundi nta muntu twaje ku isi tuzi neza kazadukunda byose ni ibintu umuntu ahabwa n'Imana nta muntu ugira uruhare mu bintu ubuzima bw'umuntu ushobora kumufasha kugira ngo bugende neza ariko Imana burya niyo mugenga wa byose nimukora akazi kanyu neza mufasha abababaye murenganura abarengana Imana izabibahembera usibye no kuba mubihererwa umushahara ikiyongeraho nuko ibintu byose mukora yaba ibyiza n'ibibi muzabisanga imbere mubyitegure ibyo byo nimurenganya abantu isi zabarenganura isi nitabarenganura Imana izabarenganura hari abatemera ko Imana ibaho namwe niba mutabyemera ntago twabatererana ariko mumenye ko isi muriho irici gakiza nayo irarenganya cyangwa ikarenganura isi y'ubwayo harenganya abo bakozi bayo hakarenganura abo bakozi bayo paste nawe wavuga ijambo rya nyuma tugasoza muri make nubwo wenda twavuze ku kibazo cya Nyiraminani ku karengane ariko hari nakandi karengane karengane rwose turabibona erega nubwo tutaza hano kuri kamera ngo tuvuge ngo aha naha hari akarengane ngo ibona ko hari akarengane ariko turakabona tukibaza ko leta ya guverinoma yagiye ishyiraho inzego zishinzwe kurwanya ako karengane kuki tutareka nkubwire tewe ndashima Minisitiri Businge Johnson Minisitiri w'ubutabera mu nshingano yaraye avuze ijambo ryiza abwira polisi ayibwira ati turara nta umupolisi dushaka kumva arasa umusivili ubundi umupolisi arasa umusivili gute urumve iryo jambo icyo kiganiro cye cyadufashije arasa imfungwa gute iryo jambo ryadufashije icyo abantu babategereje nukuvuga ngo Businge nawe nubwo twavuga ngo ntago yakerewe ariko ntago hakagombye kuraswa umwe babiri
abari abayobozi bose bicaye arango baceceke ngo kandi turashima ubuyobozi bwacu bukomeza kugerageza gushyira mukuri bukavuga buti ibintu birahagije rwose ibirahagije reka duhaguruke mu ijwi rya Johnson Businge arimo kuvuga ati birahagije reka nibyongere kubaho nibyongere kuba rwose ahubwo twavuga reka tuba tubireba hariya mu mihanda turabireba ku binyamakuru turabireba tuba tureba ibirimo kuba tukibaza ibi bintu iki gihugu mu myaka ingana gutya mu buryo igihugu kirimo gutera imbere igihugu kifite kiri smart koko ibi bintu byakagombye ntibitwangirize igihugu ntibitwangirize isura y'umunyarwanda kumva ko umuntu arasaka karasa reka bye kuba umuco ahubwo umuco wo kurenga karengane wo ako karengane tukamagane nkuko twamagana ruswa tukamagane ibyo bintu tubyamagane inzego za police so kuvuga ko mukora nabi ariko harimo bamwe ngo abumwe agatukisha bose ngo abumwe agatukisha bose araho tubona mwakemuye ibibazo ariko turabasabye rwose amugerageze tubone igihugu kitekanye tubone igihugu umunyarwanda yifuriza kubamo tubone igihugu umunyarwanda yifuriza undi kuba yazamo tubone igihugu umuturage arenganurwa nk'uyu mubyeyi tubone igihugu kirenga tubone inzego zirenganura umuntu wari we wese ku rwego ku karengane ke cyangwa se ku makosa yaba yarakorewe mameze twizere ku butabera burimo gushinga imizi muri iki gihugu paste nanjye nsoza dusoza n'iki kiganiro cyacu nagira ngo mbwire abantu ko aho bigeze muri uyu mwaka wa 2020 umuntu utari kubona isomo yaba umuyobozi yaba umukristo yaba umupasteri bishop archbishop n'abandi bantu bose buri muntu wese yagerageje kubona isomo hari ibintu abantu bakunze kujya bavuga numwe mu bagabo wabivuze yitwa Karasira Emabre yaravuze ati niba tuvuga made in Rwanda reka tubona abana b'abayobozi bari kwigira mu mashuri yo mu Rwanda ubu abantu bahise bavuga bati ibi ngibi bite wabizanya ati reka mbabwire impamvu mbizanya niba mutekereza neza ko hari ubutabera mutanga mujye mutekereza neza ko namwe bwabageraho wubaka ikintu uzi neza yuko nawe jo ushobora kugikonsoma wubaka amashuri uzi neza yuko uri kuyubakira abana bawe wubaka amavuriro uzi kuzayivurizamo kuko imipaka irafunze hari igihe jo bundi na gahenge dufite nuko ubu ngubu indege ziri kugenda ubundi se mwajyaga kwivuza mugiye mute ariko niba bavuga bati nimwubaka amashuri muyagire mu credibility akomere nimwubaka ibitangazamakuru byanyu mukajya kuyamena mu byahandi wama miliyoni n'amamiliyoni mwirengagije ibyanyu muzajya mukenera ababavuga neza mubabure kubera ko mutigeze mwiyitaho muzajya mukenera ibintu byose mubibure nyamara abandi mujya kugira bo baturusha n'ubwenge ibyo barabyubaka bakabikomeza barangiza bakaza no kubyubaka mu gihugu cyacu mu bihugu byacu kugira ngo bajye n'ubundi tubibakonsoma niba hari ubutabera mwatanze ubutabera buri nyabwo ko namwe muzabuhabwara ko hari igihe kigera ugasanga icyo wahaye abandi ari nawe n'icyo baguhaye mwajye donc mukiremo ubwenge mwe kwiyanga twe kwiyanga abanyarwanda iki gihugu dushaka kubaka neza nuko tukirimo no kugira ngo natwe tukigiremo amahoro nimwanga kurenganura uyu muntu nta kibazo ariko namwe hari igihe muzabura ababarenganura ariko nimwubaka systeme yo kurenganura namwe muzirenganuza umunsi muzamwarenganya mwari mubizi abantu ngenge ntekereza ibintu abantu bakora ugasanga batanga amamiliyoni n'amamiliyoni mu bindi byo hanze aho kugira ngo bubake iby'ibihugu byabo ugasanga babijyanye ahandi ugasanga bagiye kubikoresha ahandi nyamara mujye mutekereza ko ibyo bintu ntagiye kizagira mudafite ubushobozi bwo kujya kureba bya bindi uko bazagukubita mukasha aho ngaho uvuga uti yonza kuba narubashe kasho nziza rwose nange wumva ndyoshye ujye kureba gereza usanga ntago iri kuri standard ntago wigeze uteganya yuko nayo bashobora kuzagufunga ngo wisange ahandi nyamara wari ufite ubushobozi bwo kubikora ujye gusanga ukeneye kujyana umwana wawe mu ishuri usanga ntago wigeze wubaka ishuri rifite credibility ry'umwana iri ku rwego rw'umwana wawe usangira urogereti kuko ntufite uburyo bwo kumujyana kwiga hanze ni ngombwa ko yigaho ubwo se muzabigenza gute ko mubona kisi ariko ubu nta kintu iki cyorezo kiba kitwigisha byibuze ngo dukuremo n'amasomo dusigarana twubake ubunyarwanda bukomeye tutwebwe ubwacu hari ibintu bijya bimbabaza paste wenda tuzabiganire
abantu bashaka kugereranya ugasanga nk'abantu wenda n'urugero nje gutanga wenda sibyo sibyanabayeho ariko umuntu ashobora no kubisanga agasanga niko kuri ujya ushora nko kujya kureba ugasanga abantu baravuze ngo no muri Israel habaye genocide buriya Israel ifite ubutasi bukomeye musada ifite ubutasi bwo ku rwego rwo hejuru ku buryo bamenye ngo umuntu yishe umwisiraheli baramuhorera uko byagenda kose baravuga ngo igihe smart of the time no kuvuga ngo bariye ranja mpaka bakazamuhorera noneho rero twebwe umve ikintu twatewe natwe tukitera ibibazo urwanda rwagize n'abanyarwanda bubwaho urumva namwe bapaze ndajyango mujye mufasha abantu kumva neza uburemere bw'ibi bintu njyewe ninge nawe twagiranye amakimbirane kugira ngo tuyakemure urumve ikintu byacu bitandukanye rwose turabikemura ari uko tugiye kwica umunyarwanda uri ahandi hantu ubwo n'ubugero ndi gutanga kuko simbizi niba hari byabayeho ariko hari n'ibivugwa hari ibivugwa ko abantu bifata bakajya kwica abandi banyarwanda ariko mujye mubyumva nk'amahano ni amahano ubundi kuko niba tuvuga ubumwe n'ubwiyunge twari dukwiye gushingira kuko turi abanyarwanda n'ibibazo twagize ari twubwacu nta muntu wigeze atwinjiramo ngaze kudukorera ibyo twakoze no ni twebwe abanyarwanda twari tunakwiye kwicara tukavuga ngo umuntu wacu noneho ubu tukaba duhangayikishwe n'abantu ahubwo bari hasi